se waramaze umwe imyaka myinshi wenda tuvuge wubaka hanyuma umwuzuru ukabijyana nabyo birashoboka hanyuma cyangwa se sitari n'umwuzure wenda wubatse mu manegeka nayo birahirima ni byinshi ibintu umuntu ashaka kuba yaranyuzemo utabashije kwikunda burya nta n'ubwo wabasha gukunda mugenzi wawe kwigarukaho ukirebera umunezero ukurikije ibyo wanyuzemo ukurikije ibyo wabayemo ukurikije ubuzima mbere wabayemo hari abantu usanga barabayeho ubuzima bumeze nko gushimisha abandi Bonsoir, selon l'occasion, bienvenue à toutes et à tous à notre émission sur notre chaîne YouTube Ingara TV Online, Ingara TV en ligne. Bien bizza cyane ro kuri mwese mukurikiye Ingara TV Online. Turagarutse kugira ngo twongere tuganire. Uyu munsi rero tugiye kwinjira nanone mu kandi kantu kubera ko nababwiye ko muri no minsi ndimo kwinjira cyane muri Éveil de Conscience mu bintu bijyanye na life coaching. Mu bintu bijyanye na counseling ubujyanama butandukanye mu bijyanye n'imibereho imitekerereze ubuzima muri rusange ubuzima bwo mu mutwe ubukungu imibanire fiancée byose banshaka ko tubijyamo kugira ngo bwa buzima bya byatsi ya miti dukora mu birungo bitandukanye Ya bindi byose dukora nyine bijyanye no kubungabunga ubuzima binajyanirane n'imitekerereze myiza dufite binajyanirane n'imibereho myiza dufite binajyanirane na ya mibanire ari ukubana n'abagenzi bacu ari no kubana natwe ubwacu kuko buriya ikintu kimaze kugaragara nuko uko umuntu agenda arushaho kuyoberwa kwibanira ubwe ku giti cye ngo umenye uko wibanira ubwawe umenye uko wiganiriza umenye uko wisura umenye uko wigarukamo iteka ibyo wakora byose n'ubundi wasanga birimfabusa nabo bigenda bikugirira akamaro niyo mpamvu rero muri yoga hari icyo bita nyine ikiganiro akenshi na kenshi bacyita muli ni mugi mu rurimi rw'igihinde ariko muli class cyangwa se nanone ikiganiro nyine umubyeyi ashobora kugirana n'umwana umwana ashobora kugirana n'umubyeyi we umugore n'umugabo bagomba kugirana ariko nanone inshuti zishobora kugirana cya kiganiro gituma hari uburyo twungurana ubumenyi njyewe nawe tukagira ikintu twungurana ni ukuvuga ngo ni n'uburyo bwo kuganira nyine kuganira buri ikiganiro cyangwa se ni wundi yakita siyasa reka tukite siyasa kuko ubwo nyine ni terme ko yakoreshejwe mu bihe bitambutse cyangwa se n'ubu bigikoreshwa ni ikiganiro gituma umuntu n'undi bagirana ya mishyikirano itari kubaho icyo kiganiro kitahaba uyu munsi rero tugiye kureba ku bintu bijyanye no kugerageza kwiyitaho cyangwa se kwikunda kuba egoist wenda abantu benshi bashaka kuvuga ariko se kuba egoist buriya si bibi niba bakubwira ngo kunda mugenzi wawe nkuko wikunda ariko ntago bakubwira ngo kunda mugenzi wawe wiyibagirwe ni ukuvuga ngo wakagombye kuba usanzwe wikunda hanyuma wa muntu mugenzi wawe ugomba gukunda akaza ubwa kabiri bamwe babyumva gutyo abandi bakumva ko uramutse uvuze kwikunda byaba bisa na egoisme nyine byaba bisa no kutubaha abandi cyangwa se no kutabakunda ariko ntabwo ariko bimeze ahubwo burya utabashije kwikunda burya nta n'ubwo wabasha gukunda mugenzi wawe turinjira rero mu kintu kijyanye no kwigarukaho ukirebera umunezero ukurikije ibyo wanyuzemo ukurikije ibyo wabayemo ukurikije ubuzima mbere wabayemo hari abantu usanga barabayeho ubuzima bumeze nko gushimisha abandi bumeze nko kunezeza abandi cyangwa se nanone kwita ku bandi gusa bo ntibiyiteho hari umugabo witwa Steve Jobs yumva yarazwe cyane mu bintu bijyanye n'ikoranabuhanga amwe mu magambo yagiye avuga na n'ubu ngubu akigenda ayobora abantu batandukanye nyine babasha no kuyamenya birumvikana harimo ko yagezaho yicuza aravuga ati ntabwo nigize mfata igihe cyo kwiyitaho ntabwo nigize mfata igihe cyo kwita ku byanjye we yafataga umwanya wo kwita ku kazi cyane agafata umwanya wo kwita ku muryango agafata umwanya wo kwita kuri famiye nyine muri rusange cyangwa se no kwishakira ibyo ikeneye no kureba ibyo isi ikeneye kuko ni umuntu wagize uruhare rukomeye cyane mu bijyanye no gushinga gukora ikoranabuhanga muri
muri bita Microsoft ibyo byinshi ujya wumva ukumva abantu bafite internet bafite computer bafite harababara bibabiri inyuma uwo Steve Jobs ari umwe muri abo ngabo rero yapfuye yishwe na cancer ku myaka mike cyane 50 irengaho gakeya kuri we yumvaga ko ari mike yabitewe nuko ugereranyije n'ubuzima yakabaye yarabayemo nk'umuntu wabaye igihanganye nk'umuntu wari utunze amamiliyari y'amanyaya y'amadolari yakagombye kuba yararambye kurenza aho ngaho ariko ntabwo byakunze aha rero ndashaka kwerekana iki ndashaka kukwereka ko hari ibintu mu by'ukuri ushobora gukora ni byiza ukarera abana bagakura abana wenda nabo bakabyara abandi ukisanga urimo kurera buzukuru ariko ugasanga nta gihe wigeze ufata cyo kwita icyawe ngo nawe ubwawe wiyiteho wigarukeho umunsi reka mbabwire ebyiri gusa reka nta nubwo tugomba kujya dukora ibintu birebire cyane iya mbere ni ukuvuga ngo wakagombye no kubanza kwiha uburenganzira donnez-vous la permission de le faire de prendre soin de vous kuko hano hari ukuntu usanga umuntu ameze nk'atana bifite uburenganzira ukavuga hanyuma se ndafata igihe cyo kwiyitaho ubu ngubu abantu nibazambona nk'umuntu wikunda urugero reka tuvuge ko uri umupfakazi w'umugabo cyangwa se w'umugore umupfakazi watandukanye n'uwo mwashakanye se ariko ugatekereza oh nindamuka ngiye gushaka undi tubana wende wa mbere mwaratandukanye waragendera nishakira meze neza ariko ugahora uvuga ngo oya nindamuka ngiye gushaka abantu bazabibona gute bazabona ko ndi umubyeyi gito bazabona yuko nita kuri babana banje oya ngomba kwita ku bana banje fine nkuvuga ngo hano uzagira imitima nk'ibiri irimo kukurwanira muvuga uti none se ndajya gushaka cyangwa umunezero n'uwo tuzashakana refaire sa vie ni ibintu bivugwa cyane hanyuma se ninjya gushaka abantu bazambona gute abantu bazambona nk'umuntu wikunda ni ukuvuga ngo niba ugitekereza yuko abantu bazakubona nk'umuntu wikunda niba ugitekereza yuko abantu bazakubona nk'umuntu ugiye kujya mwiraha ukibagirwa ababana ushatse waba ubyihoreye kuko ubwo uracyafite nyine cya kintu kikuboha cyo kuvuga ngo sinabijyamo ikindi wenda reka tuvuge ko hari abana wareze abana b'imfubyi abana bagejeje igihe yenda cyo ntibarageza neza igihe cyo gushaka ariko barangije amashuri ntibarabona akazi none ugahita utangira gutekereza ukavuga ngo noneho nshobora gutangira gufata amafaranga najyaga mbarihira mu mashuri nubwo nta kazi barabona nkajya kwishyura muri gym tonic cyangwa se nkajya kwishyura kuri piscine cyangwa se nanone ngafata indege nkajya gutembera kuko nabyo birakorwa nshobora se gufata nkareka kujya ngenda mu modoka z'abandi nkigurira iyanjye modoka ugasanga nabyo birakurimiza ugatangira kuvuga ngo oya ningura imodoka yanjye bwite uriya mwana atari yabona akazi nakagombye kumushingira business bizagaragara nko kwikunda wakagombye kuvuga ngo ese abadafite aho bashingira business ntibabaho aho kugira ngo mushingire business sibyo kandi naranamurihiye amashuri reka mureke nawe he can fly by his own wings hanyuma nanjye ngatangira ubuzima bwanjye ni ukuvuga ngo ahangaha icyo navugagaho ni ukwiha iyo permission kwiha ubwo burenganzira kumva ko nawe ubikeneye kumva ko hari ahantu ugejeje runaka ariko nanone udakwiriye gufata wa muntu ngo umukorere byose kugira ngo nawe cyangwa senda n'ababyeyi bawe bitagaho bashaje noneho igihe kikagera ukavuga uti igihe nahereye nita kuri aba babyeyi banjye waba ndetse wenda nkashaka nanjye umufasha kujyaho nanjye nshaka urubyaro cyangwa se nanjye nshake nyine ngeze mu myaka ngezemo iranyemerera gushaka ugasanga uravuga uti oya abantu bazavuga yuko ndambiwe vuba umukecuru atari yivira mu kwisi cyangwa ibiki ngo ngiye gushaka urumva ko biragusaba kubanza gutekereza kuri icyo kintu ukagihe ukiha niyo permission kuko maze guhura n'abantu benshi ugasanga abayeho ubuzima bwo gushimisha abandi gusa we nta na rimwe ajya yishima nta na rimwe ajya anezerwa ariko wakagombye gutekereza ukavuga ngo ese nyuma y'ibi ngibi ndimo gukora bishimisha abandi gusa nyuma y'ibi ngibi ndimo gukora byo kwita ku bandi gusa ndihiye baramu banjye amashuri ndihiye baramu kazi banjye amashuri ndihiye gutya ariko nanjye ngomba kugira igihe cyo kwita donnez-vous la permission de le faire urumva ntabwo umuntu uzakubona ugize igihe cyo kwiyitaho nawe azabifata nk'aho uri egoyiste cyangwa se ko wikunda iyo ufashe umwanya
wenda tuvuga ugatekereza nko kukaza ukora kuvuga oya ninja muri konje go urikorera abantu benshi bikorera nibo bakunda guhura n'iki kibazo oya ninja muri konje nimfata akanya nkaruhuka ibyanjye biri bupfe hari igihe uzagwa evanui cyangwa hari igihe uzagwa igihumure wishwe na surmenage kandi iriya business urimo kurengera cyangwa se iriya business nyine uvuga uti ntago nayisiga ngomba kubanza kwigeza ngomba kwaza kwigeza hari igihe bizangombwa kwisiga utanabishaka hanyuma abandi bayisigarane cyangwa se nda nibanayisigarane ngo bayikomeze usanga irangiritse kandi washoraga gufata break yakanya gato ugafata break y'ibyumweru bibiri ukagaruka muri ya business uri refresh icyakabiri rero icyakabiri cyo kugira ngo ubashe gutekerezaho ari nacyo tugiye gusozaho faites le chemin avec douceur ibingibi bibwirwa cyane cyane abantu usanga atekereza ko yakererewe akabona imyaka yose yayimaze yita ku bana be imyaka yose yayimaze yita ku babyeyi imyaka yose yayimaze akorera abandi noneho akinjira muri gahunda yo kuvuga ngo ngiye gutangira kwikorera ariko yatangira mu gihe cyo kwikorera agahita ashaka ko ibintu byose bigenda vuba vuba ni ukuvuga ngo umaze imyaka 30 umaze imyaka 40 ukorera leta ariko igihe kirageze cyangwa se umaze imyaka 40 ufite undi muntu ukorera noneho igihe kirageze urashaka kwikorera noneho ka kazi kawe ushaka kwikorera urashaka yuko mu mwaka umwe cyangwa se mu myaka ibiri uguze imodoka ntago byashoboka allez-y avec douceur ntabwo ushobora kuvuga ngo uyu munsi ibi bintu bijyanye no gutangira kwikorera cyangwa se wenda tugarutse no kuri zangero zindi nabahaye ziriya zo kurera abana bagakura cyangwa senda tuvuge no gushaka cyangwa kwiye gutekereza kuba watangira kwiyitaho ugahita ushaka ko bihita bikemuka byose kugira ngo ubashe gukosora ibyameze niba nabyita ko byapfuye mu myaka 30 ugashaka kubikosora mu myaka 2 aho ngaho wagira ikibazo ikindi ukeneye ni uticuza na rimwe mu buzima kuko hariya uba warabayeho ubuzima navuga bwagiye bushongera mu bw'abandi ubuzima bwawe bwashongeye mu bw'abandi hanyuma igihe kirageze urashaka gukora ubuzima bwawe urashaka kwiyita urashaka kwirwana urashaka kwinjira noneho muri cya kintu kivuga ngo ngiye kwiyita ijana ku ijana ngiye kwikunda hanyuma ukajya usubiza amaso inyuma ukavuga ngo yo imyaka 20 namaze nita ku bintu bitari ngombwa namaze nita ku bitampesha agaciro njye ubwanjye namaze nita ku nyungu z'abandi namaze nita ku bana banjye donc ibyo bintu bishobora kugutera stress ku buryo n'umutima wahagarara umutwe kuticuza cyane cyane yuko ibyo nakoze nta n'ikintu byanamaze ushobora kuba warabungabunze urugo ariko n'ubundi bikanga rugasenyuka ibyo bibaho cyane ushobora kuba warareze abana ariko bakanga bakakubana ibirara kandi warabatayeho umwanya wawe wose ibyo ngibyo nabyo bibaho ni n'ibintu binababaje by the way birababaje ushobora kuba wari nk'umubyeyi wawe warwaje ukamurwaza imyaka myinshi ariko igihe kikagera n'ubundi akagupfana ariko wenda ahangaha sinzi niba wenda umuntu yaberogereta nabyo ariko ushobora kuba warubatse waramaze umwe imyaka myinshi wenda tuvuge wubaka hanyuma umwuzuru ukabijyana nabyo birashoboka hanyuma cyangwa se zitari n'umwuzure wenda wubatse mu manegeka nayo birahirima ni byinshi bintu umuntu ashobora kuba yaranyuzemo kuko hano twavugaga kuri Steve Jobs wapfuye avuga ati hari igihe nafashe umwanya wo kwiyitaho njyewe ubwanjye wo kwigirira ubuzima ngo nite ku buzima bwanjye uyu nguyu at least yicuzaga gutya ariko kampani yashinze ikomeye irimo ifurarushinga noneho imagine wowe uyu munsi ukaba waramaze imyaka 30 cyangwa 40 noneho mu byo wakoze nta n'ikirokotsemo sibyo nta n'ikirokotsemo ukavuga uti abana nareze n'ubundi byaranze n'ubundi bampanye ibirara nta n'umwe ufite icyo yimariye kandi biriho n'ukuri tujye tubwizanya ukuri noneho ugasanga wamaze imyaka runaka wubaka ariko n'ubundi ibyo wubatse byose wabyubatse ku manegeka birahirima ahangaha rero hakeneye hazamo n'ihungabana
hakeneye ubujyanama buhambaye kugira ngo uyu muntu wubatse akamara imyaka myinshi agerageza kubaka noneho bya bindi yo nubatse noneho nabyo ntabibone noneho kandi akabashaka kugira ngo iki kintu noneho akivemo noneho ashaka ukuntu noneho yitaho urumva hakeneye inama iri double kugira ngo asohoke muri cya kintu kimeze nko kwita ku bandi kidatuma we aryoha mu buzima ngo arye ubuzima yumva ukuntu nawe bumeze aninjire noneho agire kuba ataye icyo kintu yumvaga ko ari inshingano ze kandi noneho anagaruke aniyiteho noneho urumva ko ni double conseil ariko aha ngaha bakugira inama bakubwira ngo ikintu cya mbere ugomba kwirinda ni ukwicuza mwakoze cyane no gukurikira Ingara TV online mwese turabashimiye turabashimira kandi cyane ko mukomeje gukora subscribe mugakora share mugakora like turabakunda cyane twakoze ikiganiro twavuze ku bijyanye n'uburyo umuntu agaruka kwiyitaho inyuma y'igihe kinini aba amaze yita ku bandi nyuma y'igihe kinini aba amaze akora ibitari mu nyungu ze bwite ahubwo akora ibiri mu nyungu niyo zaba ziri mu nyungu ze niyo bya biri mu nyungu ze bwite ariko bikaba bitari direct hahandi ugaruka avuga ngo noneho nyuma y'imyaka 20 nyuma ya 30 nyuma ya 40 ndashaka kwiyitaho ndashaka kwikunda ariko atari kwa kwikunda kwa egoisme nyine urabyumva rero twabahaye ingingo eshatu dusigaje ingingo enye ariko kugira ngo tuzibahe nuko mutwereka ko mwabikunze twereka yuko ubundi byo dukora twereka yuko bashimishije muduhe ibitekerezo niba bitanabashimishije mutubwire muti mwakosora hariya hanyuma dukomeze tugendane nge nitwa Mugwiza Jerry reka tuzongera ubutaha. Thank you.